uyu mwataka Jean Pierre Mundeke sha bamurekera bare yahubwo uyu nguyu bamurekera bare yo bamurekera bare yo ga utaraza bateriko nibyo baratubwira bya Messi yagarutse ati byo ntago tubyiteze cyane yatwaye igikombe cy'isi ati title race ya Premier League murayitubwira nibyo ntacyo bitwaye atari ko nyabuneka munatubwire ibyo mu nzove ruvumbu byari byefashe bituye umunsi ese hari umukinnyi mushya wasire akoga seke nuka dupfundiki uwo mukinnyi niba hari amashusho yarahari barayabona hano turavugisha abari kuri YouTube wasire batugarura amafoto noneho ruvumbu amashusho ntanugara na video ruvumbu ko yamanutse yakirwa n'abafana bari ubundi ndi minota tuyihe wasiri ubwo bari kuri YouTube namwe musimbukireho mureba amashusho kuko uko cya ruvumbu cyamanutse ari amaesikariye y'umunzofa ariko ari amaesikariye abiri no kwakira abakinnyi twagira ngo ni za dressing room za Bayern Munich uburyo uburyo ari ukuntu umukinnyi aturuka ahantu munsi agahita azamuka akongera agasa n'umanuka hari ukuntu ari amunzove uva hari ahantu imodoka yinjirira bareba uko ruvumbu yinjiye ariko iyi taxi voiture yajemo kitanyemeza imodoka yaje mbagombaga kumuzana mu kirenjiro yababwiye tari cy'umuriro yababwiye ati ayo makuru ni wowe yaduhe ibyama modoka simbikeneye iboneka hafi aho nirishake riba rigare ngenje muri reyo ngicyo nje gukina no umupira si modoka iza yababwiye ati ubwo umwanya ni wawe tubiri byabereye mu nzove byose ntegereze ngo imodoka iragenda gute ngo biragenda bitubwire byose pe yavuze ati ngiye imodoka yose iri buboneka hafi muzaniyo nishaka bari n'intoya njewe imodoka yose ishobokiri ya fongo muyizane niyo ngomba kugendamo uko niko yinjiye bari kuri YouTube bari kubibona simba bejanga ndemeye nanjye navuze nti ese uyu muryango yinjiriyeho nuri yabo haruguru urabona ni wo muryango waruguru ariko bawufunguye wose usibye hari mu nzove hari mu nzove abakinyi bagiye binjira hari hepfo ko nabonye ariho heza hepfo ari ya oya ariko binjire hepfo ntabwo bamanuka ari amasikari baca mu bifana babisuhuza babagomba guca hagati mu bafana uwo ni ruvumbu rero reba abakinnyi bose b'ikipe ya Lyon Sport bagomba gukora imyitozo bagombaga kuhagera ku isaha y'isaa 9 saa 9 zigeze mukinnyi wageze bwa mbere mu nzu Matici niwe waje umutwaye ndabona muri inyuma barwa rutabura ari uyu mufana wundi niwe wita ngo kiwa Madrid Matici ni umusirimu ari gihe twa kagoma ngo ni Messi wabareyo Messi ari umugabo nese nabo ugebona karubata wayamba yanditseho Messi kwegira nka wa mushuti wawe ra oya nta kibazo dukomereze rero hanyuma ruvumba barahageze ndabona yinjira rwose isaha y'isaa 9 n'iminota 22 nibwo yarageze mu nzove barabanza bamuzengurutsa aho agomba kwambarira aragenda aterekamo utwanyuma mwereka agomba gutereka ibikapu bye yarazanye hanyuma barambwira ati ngo manuka mu kibuga ujye gusuza abahari ingingo n'abakinnyi bose banzu basuze ndabona yabanje arasenga yego rwose yo kwinjira mu kibuga kasa yabanje arasenga asaba Imana ati iyi reyo nyagasani urongera unizi bitego bindi menemo yabanyuma atangita atari marasenga gusa umuntu bita nikora nabavanye iri ya titre gato yababone ruvumbo na Lyon Sport yamatako urakomeza umwanya nuwawe hanyuma hari ingingo ubwo yaramaze iminota irenga hafi 10 kuko imyitozo ya Lyon Sport igomba gutangira saa 9 na 30 ariko bagomba abakinnyi bagomba kuhagera saa 9 ndabona mu mashusho hari ingingo ari kuganira na Ruvumbu na ndize Samuel Ruvumbu na Kimoto umusore ninde koko Ruvumba rutarwatuye yewe uragereranya nyuma yo gusuza abakapiteni bari uragereranya bira bimoto byo muri moto GP na velomote azikusetsa Ruvumbo nebirita kwari ubwo ndabona yatangiye aganira n'umutoza hari ingingo cyane na rwatubyaye na ndizeye Samuel hari abakapiteni bari uvuga ngo hari abakapiteni batatu bareyo ndizeye akimara no kwandika ndabona yavuye kwa bahari ingingo yatejya gusuza abandi batoza bandi bari bari kubanza yego rwose bari abarwaka niyo mpamvu yajyanaga na team manager bari bamwereka bose abataraza akamubwira ati uyu nguyu ni umutoza wungirije uyu ni uwabazaza uyu ni uwabangaba kubona iri kuri rya ni umukinnyi kweri afite amasiko none twinjiye mu kibuga
bakabanza bakareba akantu kitwa gatouch afite touch itwa soft touch kuri YouTube dushyira amafoto ari mara tushabaro amashusho meneho ariko se wa mushuti wanje ubundi ntiyahitaga ngo na amafoto mushuti wawe fata ku mavuta ati ni ugufata amafoto burya bega ngo gufata video byitwa gufata amafoto eh ariko nubundi bakubwira ko ari technique video nubundi na amafoto menshi ateranyije okay iri shusho na handu mureyo ya risanga iranga ribanze rikakwereka ahantu umuntu agiye ahavuye ni stade score stade dore stade score stadium ariko aya mashusho abantu bumva umwihariko yafashwe na wasiri nawe ni haberaga agatangaza wasiri nawe wagira ngo arafite na drone wasiri nawe iyi nkuru narababwiye ngo nzayikurikirana nk'iyanje wagira ngo ni ya drone nzayihinduriye ku kibuga cy'indege hanyuma rero wasiri ruvumbu arahageze ndamubona uramubonye twereke sasa amashusho mu kibuga wabonye umupira abantu bitwa ruvumbu bavuza amagambo menshi bati ruvumbu ntiyakinaga ruvumbu afite inda ruvumbu iki noneho ndagira ngo twereke amashusho yakuye mikoti yongera kandi kanungongo ruvumbu ngo afite soft touch turebe iyo soft touch iri mu judging muze Nicolas ndinda abanyempaka terekamo iryo shusho duhashimaka turimo turakoresha amasanamu ariko mu gihe ukitubwira ruvumbu rero mu gihe bagiye kutuzanira n'abari kuri YouTube bategereje amashusho kureba akora ku mupira niba koko akimeze neza abandi bakinnyi bari bahari ni bande cyangwa se ushatse atubwira batari bahari abatakoze muri reyo uyu munsi umuntu witwa Mbirizi ntiyakoze imyitozo kandi ubwo yarahari usinde kumubona mu mashusho Osaruwe ntiyarahari babiri Kamara ntiyarahari batatu Musa Esenu ntiyarahari bane hanyuma ubwo muri babandi baremereye cyane bakunda no kubanzamo muri 11 ubwo nyezama Adolphe yaragarutse yego Adolphe yarahari nibyo yarameze ndabona Boneri nuwo bita Amani nta waruhari inde muri imyitozo nyine we nigeze ayikora yarari gukorera ku ruhande. Abantu barebe ruvumbu ndabona imyitozo yagezeho. Bamubonye uri bamubona. Cyazinza makabutura. Reba. Chup. Byabintu byajyaga bikorwa na Alex Alejandro Sanchez. Reba ruvumbu shapa. Uyu bakoranaga ninde? Yeshup. Si juti yawe ra? Harya numvise umwitango iki? Wa mushuti wa winyamirambo ara kumumena. Ndekwese siwe buriya wambaye ikintu cy'igikoti ajye umwita ngo iki ukava amanga yazi narindi ry'ikinyarwanda niri yitwa bava kure no sinzi mpamvu nayo narikizemo kari kava amahanga ako n'ubundi bijya kumera kimwe kava amahanga n'abava kure dore ubwo nizere ko rero abantu barimo baramubona bita ruvumba akora kuri bar hari ikindi kintu mukeneye kumumbazaho tare icyo nakubaza wewe warebye imyitozo wabonye kweri turetse utudutushe na Boneri rwose ndabona dutera nk'utwa ruvumba mu kibuga ako Boneri na kanu ari ngingo yashyizemo ko gucacamba hari ya deka oya ntaga ibyo bintu byiteho cyane usibye utu tuntu tumeze nk'uturiboso bakinaga duto duto yuko bakinye byo bakigaruka mu myitozo ntago bakora ibintu byinshi cyane riboso nazo zagezeho cyane hey none umuntu witwa Breze yamubonye aramuhobera yamuhaye n'akabizu kamwe aramubwira ati bienvenue encore wasire nawe abanyafurika niko basuhuzanye ubwo kuri ruvumbu nibyo ngibyo cyane hanyuma icyo nkeneye mu kanya tugiye kumva aho isaha igeze uraza kuba utwereka ari umukinnyi mushya amazina ye tubijyamo ubwo tukivuga baje twa turavanga nama ntabwo bikuraho ko ibyaseno tutabibabwira nkuko nkunda iki kibazo ni wowe kireba na wundi mwataka reyo yazanye arabibajije se singuyu Uwizeyimana Philbert nubwo atashyize akabazo yakabazo nkamushyiriyeho na wundi mwataka reyo yazanye tarenguye rwose yatwandikiye ubwo wasiri nakidusubize mbere yuko turi buze guhita twinjira muri Arsenal na Manchester United muze Nicolas meneraho uwo mugabo mushasha abantu banzi bamurebe ndamuvuga abantu barimo baramubona babanje ukatubwira izina rye abantu abamureba kuri YouTube bakareba bo bazi
babarira buretse gato cyangwa abanza gereho baretse abanza gereho bano banze bariye bitama itako ukuboko nakaguru uwo mwataka icyo ntemera wasiri wenda asho wowe wirebeye imyitozo ariko sinemera ku ikipe nkareyo ari yo kuzana abakinnyi bo kuri test first yasinye ari muri test bimeze bite banzu kirebe yo sport kweri banzu rebe reba kaguru ari mvubu nyamara iki kiri Mureke mbabwire. Abadukurike kuri YouTube channel yacu baraba mureba. Ahantu yakangiye abantu yamanutse yambaye jezi iriho izina rye kugira ngo atwereke ko ahantu yakinaga azwi. Azwi. Ata jezi ye yari yanditseho Mundeke. Mundeke. Eh. Alala. Nyana amazina atatu wayabajije yacyo. Yitwa Jean-Pierre Mundeke. Irindi byo muze kujya kubishakira handi. Jean-Pierre Mundeke. Eh. Ugashaka ko bari mu nakandi kantu hagati. Ko mbona jeze yanditseho ni Ndeke? Oh ya. Mundeke? Eh. Ari igisore. Ari igisore rwose kabisa. Ndabona ari igisore ariko gihe cyo ntemera nabwo ikipe ishaka champion ari ikipe yo kuzana abakinnyi bo muri test. Bera kicho maze kumenya ni cyo amaso yanjye maze kubana ne tukibeshye ngo umukinnyi ni igisore. Ntabwo umupira ari ukwasinkwi. Ntabwo yaje gutema ibiti. Ntabwo kuvuga ngo ntabwo aze kwikorera imizigo muri re yaje gukina umupira. Ibi abanyarwanda rwose tunabisobanukirwa ibyo kuvuga ngo nibyo nijigo n'amavubi yazanyijigo ariko iburaya abatsinda ibitego Rashford barimo barabimaniramo aba babuka yose akabatera umupira ntabwo bangana n'uyu igihe w'icyo nkeneye nibaje muri reyo abatsinda ibitego tubari yoneri Messi ntabwo bangana gutya ndajurira ejo cyangwa kumbira ngo reyo ngo yazanye igikirinyi ngo kigisore ntabwo kije kwasinkwi haramu nzove cyangwa no muri champion y'u Rwanda ntabwo Rayon Sport ari ikipe yo guterura imizigo no kwasinkwi nuko batarahore baje tubwira abareyo ngo reyo ngizanye ngo igisore ngo reyo bitako inyoreka mu bwire itako siryo rikina nabyo birakonta nabyo birakonta reba ba Phil Foden baza umupira ba Kevin De Bruyne baza umupira nabataka se they want the whisky nabwa afite ibitako Julian Alvarez wa Argentine none se harandameza ati Olivier Giroud harandameza ati Didier Drogba harandameza ati ibyo rwose ruse ameza ati ibyo byo gukabya ngo reyo ngo yazanye buriya Benzema nabwo ari umusore Benzema nabwo ari umusore ako mwagiye anima wasiri tubwire rero ngo yitwa ngo Jean-Pierre Mundeke nuko ngo bamureke bamureka bitsinde Jean-Pierre Mundeke ubwo abantu bamubonye rwose tabona afite taya y'abakinnyi afite taya y'abakinnyi kabisa atandatu icumi na bibiri cumi na tatu sigahora areka jongere sizo zikina nge fose ubu ugomba kuba urakinnye na baro kenshi hanyuma wasiri ku kirenge ugenda ujongera utuntu n'utuntu ku makuru rero wakuruye yajate avuye Jean-Pierre Mundeke uyu mugabo rero nyuma yuko ahageze uwo bita Ruvumbu kimwe mu bintu bya mbere yababwiye yarababwiye ati iyi mipira ngiye kujya ntanga niba muvuga ko ntabataka mufite mukeneye n'uyu muntu witwa Jean-Pierre Mundeke ndamubarangiye muze mutereke hano nje mwinjiriza iyi mipira tsindi bitego Ruvumbu garamuze ati nje ubwanje ndamuzi igisigaye nuko abatoza bagomba kumumenya sinje uzatoza sinje ushinzwe kugurira abakinnyi reyo oya ariko niba dukeneye Rayon Sport iraza kubikomeza ubu naba mukeneye kuba mufite icyataka cyo ku rwego rwo hejuru ni mumuzane nta nubwo bizasaba iminsi myinshi umunsi umwe muzamwamubonye cyangwa ibiri muhamye ko ahaguma cyangwa bamusezereho uzi impamvu mbivuga ibyo Aruriya mu kinyo wa Kiyovu. Uriya inde Abedi. Yazanye umukinyi ngo bavukane. Yari mukuru we.
ngo mukuru we ruvumbure gushobora ushagusanga uyu nguyu ari kazi ni wa ruvumbu Foste ushagusanga uyu mundeke azije tafana na ruvumbu akamubwira tariya giye kwari kigari hari kirombe cy'amafaranga genda wiyorere nushaka ntuzana uhamenye baraguha amasezerano ati njewe ndakugaburiye muvandimwe ari umuntu mbonye utubwira ati uri amwata kwa Etincelle yaje mu muzi ariko Rayon Sports nabwo ari ukunguka na modern football cyane naweze ndeba documentary zerekana uburyo abaskauti bari gukoreza za Man City niba makipe twivuza ko atera imbere guru mukinyuzi wenda simvuze ngo shaka video ariko hari umukinyuzwi muri aka karere hari umukinyuzwi muri championnat Rwanda Rayon Sports yabigura hanyuma nubona za wamaze kuba wamaze kwidentifia ariko abo bamoro nashuza n'uyu ugenda genda wowe ukubitane na za muhanda uyibone wange kwitora none se Faustinho ubigarutse ngira ikipe imwe ni uzikomeye ikigura aba bakinyi ngo baje muri test ariko ibyo se basarupongo ngo bagiye baza bate sarupongo nayo yajeje muri test sarupongo subiza amasera ni byakera yasangaga basanzwe bazwi yasangaga Piero reka ngurundi rugero uyu muhungu witwa Peter Agblevol uyu nguyu uri muri Musanze yaje muri test muri Rayon Masuda kamwanga nibyo rwose bahita mwereza muri za etoile n'umwataka mubi nibyo bahisa mujugunya muri etoile aragenda arabitsinda Musanze muri Musanze nta chip iremereye ni nkatarakubita igitego muziriano zose hano mu Rwanda iremereye yose yasogongeye ku gituguke icyo mvuga ni iki wasiri ni ukuvuga ngo umwataka nta muntu uburyo ugira experience atarigeze atangira nuko ngo ntabwo wajya kuzana ngo abuzi none se butazi nabwo bazakina ntabwo se bo bazaba bahanga niyo mpamvu rega imibare yose yera kuri zero wowe hari n'abantu utazi kandi bazi umupira nabo bizagera igihe baze rero uyu mwataka Jean Pierre Mundeke bamurekera bareyo ahubwo uyu nguyu bamurekera bareyo bamurekera bareyo oyono ariko ibyo bintu mubicikeho uyu n'umwatu nk'abantu turi kujya muri modern football dusirimuke ibintu byo kwanga umunga ikipe ngo yazanyije ko modern football uvuga Faustino Guardiola Guardiola ikina neza afite Haaland w'igisukariya reka nkubwire uwo pepe uvuga jya kuri YouTube channel ya Man City urebe documentary ivuga kuba scout ifite part 4 ama part 4 iya mbere ya kabiri ya gatatu ni ya kane zose zikwereka uburyo City ikora scouting yayo ifite ishami muri Brazil ishami muri ligwe za Montevideo ifite abagabo birirwa bice kuma video ba scouting bareba mu makipe ni hawo ba Julian Alvarez bava na hivi tukivuga umupira wa kera ngo ikipe ngo yazanye ngo igikinyi cy'amatako ariko ntabwo uyu mukinyi aje kwasimwa ngo nahita ngwereza urugero kuri yo Man City uwitwa Cardone Ali Mubaraka ikiganiro cye rwose kirahari kuri Sky Sports yego aganira muri sama bazana Erling Brot Haaland abantu bibuka ko yigeze avuga ngo tuzanye umukinyi yaravuze ngo Haaland ni umukinyi ufite physique nyine ni umukinyi Man, ubakitse ufite umubiri, imbaraga z'umubiri. Imbaraga z'umubiri. Ufite igihagararo. Ataraku Ewan. Keke. Ku myaka mito. Ariko akari umukinyi ufite physique, ufite imbaraga, wuzuye ukwikiye. Ese urafata urajye kuzana ubukinyi. Amfa. Onse. Ubu ngubu. Jean-Pierre Mundeke. Ndaje kujurira kwa gatanu. Kuwa gatanu ndajya kujurira nakwemera mubonye nko mu kamace ka gishuti na kuwa gatanu ibyo byo kuvuga ngo umukinnyi ngo afite amatako rekare Reme ariko Cedro nawe umuntu umupira w'iburayi Karim Benzema sorry mu musara ariko nabwo afite bitako Benzema ayi uvuga ngo ba Phil Foden ba Bukayo Saka ba Martinelli birimo gucengagura makipe
Urasogongera ku kiro cy'uburakara afite inshundura zo mu Rwanda. Ngo afite ikiro cy'uburakara raka n'inshundura zo mu Rwanda. Umugabo. Jean-Pierre Mundeke. Ngo yavuye iwabo yanditse amacheta atatu. Ababwira ati: "Yamfafa. Inshundura zo mu Rwanda ndakwandikiye. Ngo ufite umujinya. Sinda kubona ariko igihe cyose uri buze kumbona. Utitire uzugumirize umpunge dore nguyu umwe mu bafana ba Chelsea yitwa Teddy ati njyewe ndi kumwe na Cedro na Wasiri ati umwataka ndamushyigikiye pe ibyo by'amatako muvuga tubisoza iyaba amatako ariyo atwara ibikombe Romelu Lukaku yaba afite Ballon d'Or zirindwe hagari ufite manene ariko iyaba amatako ari yakina Uwambaza Imana Leo Kaunga yabakina muri Premier League. Wa Sunrise. Ese ni ufite manini kwisi? Iya abamatako nako gatuza ari byo bikina. Ikirayi cyakabaye gihatishwe ishoka. Ako ishoka ya gihata. Ese ishoka ni yahata ikirayi. Oya kozara hano rwo. Abantu. Katwigendere rwose.